Nakenda sasa. Naka karingike. Inkuza wankugijemo nta wari perezida w'umudugudu ntagozera. Ubwanganye. Intuza ikarita yanjye bagenda bayiroha mu bapfuye. Mu mudugudu wa Remera mu kagari ka Nyangazi umurenge wa Simbi mu karere ka Huye niho musaza Misago Elisa w'imyaka 77 atuye mu nzu bigaragara ko ishaje yitaruye izindi kikijwe n'ibigunda. Ukinjira muri iyi nzu uhingukira ku rutaro uyu musaza araraho. Nakenda sasa. Naka karingike. Ubu nibwo buriri bw'uyu musaza buri mu irebe ry'umuryango. Hirya yaha mu mbere niho uyu musaza ategurira amafunguro. Umunyamakuru ageze amatsiko yo kuhagera naho. Mu gutambuka iziko gato tugeze ahateretse ibyungo bibiri, kimwe kirimo ibijumba bibisi, ikindi kirimo ibijumba bitetse, ari naryo funguro rukumbi uyu musaza afite aha mu nzu, nyamara naryo ngo akarifata ku bugenge kuko ritamugwa neza habe namba. Ikijumba kimwe ku munsi nicyo ashobora, ategereje umunsi ukurikira ko yabona umugira neza wamugoboka akabona uburisho. Nakubwiye nti nta mboga zihari. Ibijumba ndabirya bikagira bigakeka amazi mu nda. Uburankoreye. Ubu ni ukuvuga ngo uzongera kurya ejo? Ubu nzateka ejo. Abaturanyi b'uyu musaza bavuga ko bahangayikishijwe n'ubuzima bwe, nubwo bamwe muri bo badafite icyo babikoraho bazitiwe n'amikoro, bakamusabira ko yafashwa kubona inkunga itangwa na leta nk'uko yanayigeze, ariko ngo akaza kuyivanwaho by'amanza aganya. Inkuza wankugijemo nta wari perezida w'umudugudu ntagozera. Ubwanganye. Intuza ikarita yanjye bagenda bayiroha mu bapfuye. Ubwo umusaza araza ahororokeraho ngaho aba nk'umuntu wapfuye, mbese nuko umugenzaho ijisho gusa, ku buryo twakagombye kumva ati buri munsi yenda iyo umuhaciye nk'umuntu akavuga ati reka nkomangire wa musaza mubaze buryo ki, yenda nimba ariho cyangwa se yaba atariho mbe nabasha gutabaza, kuko uri wese aba yiteguye yuko ashobora gupfa bitewe n'inzara. Uri uretse kumuha nk'ibyo kurya wamuha byahinga se yashobora isuka no kumuha nk'ibyo kurya bimutunga ubundi. Erega wakamufashije ariko buriya akimuhana kazi imvura ihise. Hariho igihe wenda wamufashe uvuga uti ndava guhinga mu kwa runaka muha iryo jana, si iryo jana ubundi ryazamumarira iki? Nta kintu ryamumarira naho warimuha, si ibyo gutana arimo bitewe n'iki nawe uko wibereyeho mu rugo rwawe, ahubwo mumugiriye neza mwamukorera ubuvugizi nk'abantu mufite uko mwifite. Uyu musaza mukamufasha rwose nta kuntu abayeho. Umuyobozi w'akagari ka Nyangazi Ntakirutimana Seraphine uvuga ko atarazi ko uyu musaza yigeze gufata inkunga y'ingoboka nyuma akayivanwaho, avuga ko inzitizi yabayeho ari icyiciro cy'ubudehe uyu musaza yari yarashyizwemo cya gatatu cyamuhezaga mu bashobora gufashwa na leta. Kuri ubu ariko ngo bikaba byarakosowe ku buryo guhera mu kwezi kwa gatandatu nawe y'inkunga izamugeraho. Habayeho yuko ashyirwa mu cyiciro kitamukwiriye cyo ngo icyo twarakibonye, ariko mu byiciro bishyashya twakoze twaramuzirikanye ajya muri cya cyiciro kiza kimukwiriye. Cyo nzi cyo nuko ubu ngubu tumuzirikana yuko muri uno mwaka tugiye gutangira imihigo gutaha azaba ari muri gahunda y'abahabwa inkunga. Mu gihe ubuyobozi bw'uyu musaza icyizere cyo gufashwa na leta mu mezi hafata atari imbere, uyu musaza wavuga ko akeneye ubutabazi bwihuse kuko bitabaye iby'isaha n'isaha inzara ishobora kuba yamuhitana. Utabasabye imbabazi uti nimumurwaneho, uti nimumurwaneho, uti aho ubundi nta by'umweru, uti nta n'icy'umweru amara. Hirwa Benjamin, TV1 mu murenge wa Simbi mu karere ka Huye.